Fata Tottenham Hotspur, arundumurira mu manga, aravuga ati Thierry yagiye ayikubita mu matwi. Dennis Bergkamp akurura amatwi, uwitwa Pires akubita inkonji, Frederic Yumba agakurura icyo bita amano. Nanjye ndaza ndundumurira mu mwobo nishaka imanuke. Tottenham murayihora iki koko? Ni umuturanyi utari mwiza, ariko mutakabaye mwica gutya. Ni umuturanyi muba, ariko mwakabaye mugirira impuhwe. Ese muramuhora ko kuri sita atatabaye? Tottenham ubwo tudoro wakigendeye ku ikipe mbona idafite epfo na ruguru we. Mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu! Bamwita Victor Einar Gyökeres, number uno. Arareba, aravuga ati numvise inkuru ziyandikishwa ngo abataka basinye muri summer, ngo benshi bujuje ibitego 10, bahera kuri Hugo Ekitike, bajya ku witwa Joao Pedro, Dominic Calvert-Lewin, ngo nawe wahinduye ikipe, yanze agasuzuguro. Ni joker, arimo ararya za bwana na za wine na za wapiri za Tottenham zitambwa. Abafana bari basigaye nabo baratashye, imyanya isigaye y'ubusa. Iyi stade ni nshya, ariko ndabona bayigize itongo. Titizi, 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 titiza hani, titiza Tottenham Hotspur yariya, shwanyaguza Tottenham Hotspur yariya, rekura amagorazo katyusha. Imana agenda ayinobagiza, arayikirigita, arayikaresa hano, karese bebe. Arangije atwara abadefanseri mu mufuka. Ouverture du pied intérieur droit, magicien, impeccable, intouchable. Arangije purasa deuxième poteau, Guglielmo Vicario aryama bwa kane. Brace magique, 4 bya Arsenal kuri 1 cya Tottenham Hotspur. Match bayirangiza mu buryo buri.